nakoze icyatumye nanduka n'ababyeyi banjye icya mbere nimara kumugara famiye yaranegeranye cyane maze kunirana cyane sigara ndi njyenyine ya birumvikana nabyo kubivuze niko kuri ariko gusa neza mba numva nkaba ngiye gusubira mu bya kera kandi atari byiza ntabwo ari byiza wenda ndemera nkanaburara ariko nkamenya tujye icya mbere no ku Imana izi gusa tunabashimira cyane ko mukurikirana ibiganiro dukora ibiganiro by'iyobokamana ndetse mukunda kubikurikira rero jyewe turi kumwe n'Ndabarasa John tubashimira ko mukora like share ndetse na subscribe turi kumwe n'umutumirwa wacu kugira ngo ndagira ngo tubwira abatugukira ngo mwese nibaza kumubona afite ubumuga bagira ngo atangire yivuga amazina ye nitwa Tristan Daniels umuhanzi Ananias nagira ngo mubwire ese ukuntu wabaye bayibona mu by'ukuri ntabwo ari ibintu umuntu abona ngo ntabwo ari ibintu umuntu abona ngo yabyiyumvishe Ananias ubuzima wamugaye ungana gute ufite imyaka ingahe namugaye nyimutura nifite imyaka 8 ni ibintu byiza ntabwo nigeze ndwara cyangwa se nkora impanuka naragiye n'ibintu byose asanga amakuru ibintu ntabasha kurangwa yakuva ku munsi wa gatatu igihe wabanaga n'ababyeyi byabayeho uri hehe ahagana hehe icyo gihe nabanaga na famiye kuko nari nitangira ishuri nifite ababyeyi bari bantu baracyahari nabanaga nabyo icyo gihe tubitwarira mu karere ka Gisozi cyane n'ubu ni nk'ababyeyi baba ababyeyi baje kwimukira i Bugesera yabo niko batuye waje gutandukana nabo uravuga uti reka wenda ndi Kigali ndi uko mu buzima bumeze ndebe ndebe mbese cyaneza imbere ubuzima bwawe kugira ngo bugende neza se byagenze gute kugira ngo utandukane n'ababyeyi bawe uze hano i Kigali kandi ubona wenda bitoroshye wakoze icyatumye ntandukana n'ababyeyi banjye icya mbere nimara kumugara famiye yaranegeranye cyane maze kunirana cyane sigara ndi njyenyine noneho papa niba bitaragenda gusigana mama wenyine nyuma yaho ariko kurakurikira ntagari nari mfite ibyo kugenderaho nyuma naje kubona umujyaneza ngo ubuvugizi mu negari ryo kugenderaho nagira kuba mu buzima bw'umuhanda no gusabiriza nyuma kuko papa yari adutaye aza kumenya ko nabonye igare aviyeri agiye agaruka mu buryo bwo kumuresha gusabiriza mu muhanda rero naje kumara imyaka igera nko muri 5 gutyo amafaranga yose mbona nyamuhereza kubera nkoresha kandi igihe kakamurusha idashaka nyuma yaho maze kugira imyaka 13 ubu naze ku gitekerezo ndavuga ni gute nkorera amafaranga yose nayamuhereza ntagikina n'ikintu sinyibone kubera iki nakomeza kugumana nawe
nibwo naje kwigira n'abati rero ninkomeza kuguma na famiye naterambere nzigera mberaho n'ahazazanjye hashobora kwangika nibwo buryo naje kwigira inama batekanaka n'ababyeyi mbasaba cyane ugeze Kigali ubuzima bwari bumeze gute Kigali ubuzima bwawe bwari bumeze gute kubona uburyo umeze ntabwo ari ibintu ntabwo ari umuntu wese ushobora kubyumvisha ko ushobora kuba muri ubu buzima bwo mu mujyi usanga n'abantu bazima batari bamugara batamugaye biba bigoye ugeze Kigali byagenze gute ntabwo byanyoroheye kubera yuko umunsi wa mbere nzi Kigali nahamagaye umuntu w'inshuti yanjye wa Kigali yari umuturanye mu cyaro muhamagaye na mwacu nageze Nyabugogo tugira gufata byihuse nijoro ndara aho urara nanjye nza kurara arangije na mwacu rero wibeshye nimero ntabwo ari njyewe uri guhamagara tugerageze nimero uhamagaye neza turi guhamagara ntabwo ariho mu by'ukuri niwe twamusaba kuvugana kuko tumaze igihe kinini cyane tuvugana ariko sinzi ukuntu byagenze ni uwo munsi asa nkaho yakaje ariko sinabitinda kubera ko ndi mu cyo bagiye bafatira abantu i Kigali ntabwo byoroshye ntabwo byari yakaje kandi uwo munsi nibwo ndayibonye noneho ndangishije nibwo naje kwigira inama ndavuga ati rero ninguma hano Nyabugogo ndigura hano muri gare cyangwa se polisi nadufate njye kurufunga nk'abantu b'imperezi nibwo nigiye igitekerezo kugira umushoferi mwe ati rero twaba tugeze Kicukiro naho nishobora kujya Kicukiro nkabona umwe mu bantu iwacu akajya kuncumbikira yanari mfite igare icyo gihe noneho ndangije umushoferi akuzana Kicukiro yahise anjyana Kimironko anjyanye Kimironko nyine ku bwa rugamba nimbageze numva ko ariho Kicukiro anjyanye maze kugera Kimironko ntangira kubaza ibijyanye n'inzu gusana n'amafaranga menshi dufite amafaranga 500 yonyine ku mufuka mbajije inzu bambwa 15 20 30 tukaye nabo kayijyamo nyuma y'iminsi ibiri mbona ni ikibazo gikomeye cyane n'amafaranga nari mfite rero ku bw'amahirwe kugeze masaha nimugoroba nka saa 12 n'igice ubwo naje kubona umuntu umujyane saa nka 3 ni saa rero utaho mbahari inzu tuvaye tujyane noneho aho ndi kurara uyu munsi nawe ni buri bose kurara tugiye gusa ndakuvuganira kuri nyinzu ntabwo waho uryama ugiye gusa uzamwishyure ejo ntabwo ati nta kibazo nikuye kubwira ko navuye Kimironko kandi nta Kicukiro ngo tuva Kicukiro tujya mu murenge wa Gahanga ntabwo nari mazi nari nzi ko ari Kicukiro numva nganye ko ari mu wundi mujyi ngezemo njye naza noneho ngeze Gahanga tujya mu rugo uwo musaza ariho ndara kandi nyiri inzu nishyura amafaranga mu gitondo cyawe ubwo nabwo ushobora kwibaza amafaranga nayakuye hehe numva n'ubundi kuri ayo menya akazi ko gusaniriza narabyutse n'ubundi mu gitondo kanjya gusaniriza ngize amahirwe mpura n'abantu iwacu baramfasha icyo kibamo amafaranga yageze mu 20 ndagenda nishyura iyo nzu nuko byaje kunyemekera inzu bimazemo yari agucumbitse ko ari ukuyikodesha ngo ukomeze uyibemo cyangwa ni iryo joro yari agucumbikiyemo yacumbikiye iryo joro ariko ubukire bwawe mwishyura kugira ngo umeze kuyibamo ubu muri ubu buzima bumeze gute umeze ute ubona nk'umufata vuba ubona icyo kurya ku buryo butakugoye cyangwa se uracyasaba bimeze gute ntabwo kwenda ntabwo byoroshye nyine ngasengera nkora nkanyinjiriza amafaranga gusa kubera ko 2012 naje kumva ko njye gusaba inota nyuma mbese nyine nubwo nayikoraga ariko ntabwo nayikoraga kuko mbikunze ni uko nari nabitojwe nyiri umwana ariko ntabwo nabikoraga kuko nari mbikunze cyangwa nabishakaga naje gukizwa nyamara mu rusengero nabumara n'igukinira nk'imyaka ibiri igera muri 4-5 rero ahantu naje gucikira ngo ndasubire gusabiriza ngucikaho umucyo gusana ni umunsi ariko ntabwo nagusabiriza ndetse ko n'imana ikoze igitangaza mu cyo gusa aba ni byo kujya bya munsi ubona ishati yo kwambara ibintu yabo ndetse nyine ni mu buryo bw'igitangaza cy'imana ababyeyi bawe bazi ubuzima bamwo baragutwaye papa wawe mu gihe yaguhaga amafaranga iyo wamuhaga amafaranga yo wasabye
umaze kutayamuha ubwo yongeye kugaruka kugira ngo akurere nk'umwana we yabyaye cyangwa yaragutaye burundu kugerezana n'ubu ngubu ya maze kutandukana nabo ya ntabwo wenda sinzi uko ntabwo mfite uko nabisobanuramo ariko navuga nayisimbiza ariko njya kubona ngo naramamagaye nko kuri telefoni akansuhuza ya kambase mese bitire ati mese neza ubwo nanjye ntabwo mbashaka kumwereka ko wenda ubuzima ndimo buguye cyane bashaka kumwereka yuko ubuzima nari ndimo cyane ngiye kumwe nawe byibuze kandi ikintu cyahindutse kuri njye yavuga ko se wenda nkohereze nk'igihumbi kuri mobile money umwana wanjye ushobore kugira ikintu warya rimwe na rimwe ya rimwe na rimwe mama wawe se mama wanjye nawe ubu ngubu bari kumwe mama wawe urabona umubyeyi w'umumama burya akunda kugira impuhwe nyinshi za kibyeyi ese ubibona ute arazi kugirira ya biba bikwiye kubera ko kumenya ibintu n'umutima w'umuntu babigoye abigoye kubera ko imyaka ibishize nk'ingaka itabonana ntabwo namenya ngo arazingira cyangwa se arazingira kubera ko sinagize amahirwe cyane yo kubana nabo cyane ngo menye cyangwa umenye urukundo rw'ababyeyi ko bari umeze ubu gusabiriza warabiretse uri mu buzima bwa gikirisitu uri mu itorero ubu gusaba byararangiye ntabwo wakwicara ahantu hariya ku muhanda ngo umuntu utambutse umubwire uti wampaye ntabwo nasabiriza ku muhanda kuko unasabye ntabwo ari igihe ntabwo ari bibi kuko ikigaragara urabona ko nta bushobozi ya birumvikana ntabyo kubibuza niko kuri ariko gusabiriza mba numva nkaba ngiye gusubira mu bya kera kandi atari byiza ntabwo ari byiza wenda ndemera nka naburara ariko nyatete icyambere no kwimana ize gusa ya kandi kuba narabaye guca ntabwo byahitumye icyo ni cyo cyambere kisubizamo imbaraga bigatuma ndeka gusubiza muhanda gusabiriza umaze gukura ukamenya ubwenge ukisanga umeze gutyo nta gitekerezo kibi watekereje n'umuntu cyo kumva wenda no mu isi wanabivamo nta kintu wenda bikumarira birahari byinshi natekereje ati icyambere nari menye kugenda n'amaguru yanjye kujya kwivomera twenda n'ubwo ari nyuma tuba tunari muze gufura twenda kujya gukina n'abandi bana buri kintu cyose nashakaga nacyikoreraga rero aho maze kumugarira ko nta muntu ukinyitayeho mbona nta muntu ushaka kumfasha natekereje byinshi natangiye kwibaza icyatumye imbaho ntangira kwibaza impamvu imana yemeye kumbaho ntangira kwifuza n'icyatuma apfa kongera ariko nyine imana niyo yabyemeje ntangira umunsi njya no gukizwa nakizwe ufite intego ivuga ati nimara gukizwa byibuze nzahita nipfira birangire ariko nzapfira mu kristo nyijijwe ariko ntabwo mbese ko byagenze kugeza na n'uyu munsi impano yo kuririmba yaje impano yo kuririmba yaje imaze gukizwa gusa ariko nabikundaga nyine mu buto bwanjye nabibwe mu ntego ya mumwe mu ntego nari mfite niyo yatumye nandukana na famiye yanjye nuko numvaga nikomeza kugumana nabo nasigira impano yanjye nyikoresha nakundaga kuririmba cyane kuko ndibuka 2008-2009 nibwo nashyize igitekerezo cyo gushinga n'uza gurupe y'abaririmbyi ariko icyo gihe ntakizwa icyo gihe ntabwo bivuzwe na twari kumwe na turatumise nk'abarara benshi cyane icyo gihe kuko twanywaga inzoga tukanywa amata batandukanye rero nubwo nagize igitekerezo cyo kuba umuhanzi tangira kuririmba amazina twita n'amazina gihanzi tangira guhanga indirimbo nyine z'urukundo rw'isi ariko nari narakizwa nyine numva n'ikirere rero maze gukizwa naje kujya muri korali enaca nafashije cyane kugira ngo nimenye menye uwo ndiwe nisobanukiwe menye n'impano yanjye aho rero naje kukurira kwandika indirimbo kandi si n'ibyo gusa no gusoma niho nabyigiye nabwo no gusoma yumva ntabwo nari nzi no gusoma kubera ko namuganye mutoya azi kwigabira ahagarara maze gukizwa rero nibwo naje kunya gusoma umwuka uranyigisha gusoma no kwandika nanjye no kujya nyandikira n'indirimbo
hanyuma ikindi wenda na baza urumva abantu mumeze kimwe mu ubumuga hari uri ahantu avuga ati njyewe ndumva nanapfa ndumva nta buzima mfite ndumva nta kubaho mfite ubuzima wabunyuzemo kandi uriho ni iki wabwira umuntu umeze ya icya mbere wenda hari ibyo mbananse kuvuga cyane kuko ni byinshi nanyuzemo hari ibyo mbananse kuvuga urabivuga nta kibazo ariko icyo nabwira abantu baca mu buzima nk'ubwo ndimo nabwira ngo bihangane ikindi bakomerere ku mana ikindi bajye basenga imana kugira ngo imana ibambike imbaraga inabashoboze kwihangana ndirimba akaririmbo gatoya mu ndirimbo zawe murakoze ariyo yitwa jehova indirimbo yo kuramya jehova ni holy holy my lord jehova ni holy holy my lord holy Holy, holy, my Lord. Ndumva zina kuririmba. Zikuririmba pe. Hanyuma ngira ikintu ubwira ni ufite umuntu ugutera inkunga se ugufasha kwaba dukurikiye kuri televiziyo. Hari umuntu ushobora kuvuga ati rwose njyewe mfite umuhamagaro wo kuba nagufasha. Ya kugeza ubu nta muterankunga afite nta muterankunga afite nta na manaje afite kimwe mu bintu by'abingora ni uko nabona ubwo bushobozi bwo kujya na muri sitidiyo n'ubuze no kubaho mu buzima busanzwe bwa buri munsi ni mu buzima bwa buri munsi ni ibintu bingora cyane urasaba iki ni icyo usaba abantu badukurikiye kuri televiziyo ni uwe bufasha wumva ushaka kugira ngo uwabishobora abe yabigufashamo gusa biragoye kuba ngo ni iki ni kinini kubera ko mu buzima umuntu akenera ibintu afite ibintu byinshi bitandukanye akenera kandi sinzi ko yari umuntu akeneye gufasha ibintu byose ijana gusa icyo nabwira umuntu ufite umutima wo gufasha ya ufite umugore urukundo yabikora ko umutima w'umutegetse cyangwa se ko umutima w'umubwiye kubikora ariko ntabwo nabwira umuntu ngo nabe iki n'iki gusa iyo bibaye byiza nkabona nk'uwo muterankunga yafasha cyane reka tubushimire cyane natwe turabashimiye cyane kuba mwatwakiriye wamenye televiziyo ya gusubiza yitwa urugero tv urugero tv ndayishimiye cyane tugushimire cyane murakoze cyane turabashimiye murakoze cyane imana ikomeze kubashoboza yasi reka tubashimire inshuti bakunze urugero tv tubashimire cyane gukora like share subscribe ndetse mugatanga comment cyane reka tubashimire cyane njyewe wabagezaga iki kiganiro ndabarasa byone reka mbabwire nti shalom shalom.